Sibyo? Yego. Umugabo yambwiye ngo bitewe ngo n'agaciro ngo k'ibintu ngo na konsomye, ngo nkanywa, ngo nkarya, ngo Wanariye? n'inshuti, yego, n'inshuti zanjye ngo zikanywa, ngo ntabwo yemerewe ngo kugenda uko. Ndamubwira ati uko ni ukuvuga iki? Ngo ntabwo ngo nagenda ngo ntakubonye. Ko atakubonye? Ndamubwira ati ese ntabwo uri kumbona aho ari? Ntabwo ndi kugaragara se? Ngira ngo ahari nashonje. Oya. Ahita ambwira, urumva, ngaho kugira ngo asohoke igipangu ngo atankubitiye umusuwagenge, ngo ahite apfa. Oya. Nanjye ndamugataho kugira ngo nanjye nkubitire umusuwagenge nyuma y'abagabo batanu, ngiye naririnze ngahinduka, nkaba nsigaye ntunze na telefone itagira network, narayishyuye. Ndamubwira ati impfe cyangwa bigende ute, warayi, for sure. N'Abanyarwanda bose babyumva, nitwa Shiba w'i Rwanda, umwana w'Icyangugu, umwana wo mu Bugarama, kuri Simegwa Riratiti, ku ruganda rwa sima kuri Simega bahazi, kwa Christopher bose barahazi, nubwo yapfuye Christopher, ariko yari umusitari, ari umukire, afite amafaranga, afite coaster zijyana abantu i Kamembe. Christopher kuri Simegwa, urumva? Ibitaramo twagiye dukurikirira kuri Simegwa mu rugo barabizi, na bande bose muri kantine y'Abashinwa, urumva? Abantu bahazi, abo bantu bose nibatapinge bavuge ngo team Shiba w'Icyangugu. Team Shiba w'Icyangugu, twagiye. Nta mugabo n'umwe uzongera kumfata kuri buriya butumwa. Ubuhe butumwa? Ngo bwo gusohagege basuhagejyana n'ibiki, ndashaka ngewe gukizwa. Vara icyo kirahuri batamanura. Babanze bankure kuri wambwiye ngo nzamure ngo account yanjye. Oya, manza umbwire ibyo uriya mugabo, ariko si wowe bite byawe. None uriya mugabo se afite uburenganzira bwo kumblaminga? Wanyweye inzoga ze. Nimba nanywa inzoga, nimba nzongera no kunywa inzoga, nzahite mpfa. Hanyuma uri kunywa amazi? Ndi kunywa jus. Urabeshya. Iyi telefone nta network ifite, guduva kuzamuka byananiye abamfollowinga. Ndabizi ko Bamfollowinga. Komezanya kuri ya Jessica ya mabuja wawe. Uriya mugabo wari ufite gahunda yo kumukoresha iki? Uriya mugabo, ni ukuvuga ngo yambwiye ati wowe va mu rugo uze duhure, sibyo? Ndamuga atanu tugiye guhurira rero n'ubundi ni kwa mabuja wanjye, ni boss lady wanjye. Nanjye nkaba nshaka kuba undi boss lady wa kabiri. Oya se. Kuko buriya hejuru y'inkoko haba hari na dendo. Arambwira ati nimba wumva ko ushaka kuba undi boss lady, aho tugiye noneho tujyeyo. Tuhageze arambwira ngo aransohokana, ngo tuve mu gipangu ku mbaraga. Ndamugata kugira ngo mvane mu gipangu ugenda agaswera. Wallahi ntabwo yanjyana uko ako yishakiye pe, nagenda. Yashaka kugutwara he? Ngo tujye ngo kuryamana. Hehe? Ngo mu buriri ndaryama, nageze kuki. Yashaka kukurongorera he? Ari kuvuga ngo mfate imfunguzo ngo tujye muri lodge, ngo wowe ngo afite umugabo, umugore, ngo tujye muri lodge. Ndamubwira ati rero uzi ikintu gihari se? Ndavuga ati njye nta gahunda mfite, tumwe cyangwa tubireke. Ese ko mbona iyi kamera iri kuva, ntabwo mushaka kureba ishinya ya Dubayi? Ako saje nkakureba neza, washyizeho kamera neza yawe, ye gutyo, ye seka ndebe. Ese uretse gato, bagukoreye tatouage ikoraho cyangwa biraza kuvamo? Ntabwo byavamo nese, amafaranga avaho cyangwa ahoraho. Ujya ugenda ukongera bakagushyiriramo. Washoye. Ongera usige ndebe, araka bagukoreye neza aho imbere ko batashyizeho, ko byavuyeho? Nimbishaka bazahashyira. Ko none seka ndebe ko havuyeho, seka. Seka, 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 seka. Nta makeup mfite. Seka nyine ndebe, seka Shiba. Ako seka, seka neza. Ko aho imbere havuye none se ko imbere tatouage yavuyeho se? Barayisubiza gusa amafaranga se. Yavanyweho n'iki? Uvuze? Yavanyweho n'iki? Wasanga hari nari inyama nyinshi, rega njye ndi umuja. Hari ukuntu buri ushobora kurya akaguru k'inkoko mutapinga cyane abashu. Kandi babarebe babakunde, natwe turabakundaga. Urya akaguru k'inkoko bikagenda bite? Nyine bigahita biva mu mwanya wabyo. Wari wayishyirishijemo ryari? Icyumweru kimwe. Imaramo igihe kingana iki? Imara ibyumweru 2 iyo utariye inkoko. Ariko iyo uriye inkoko nyine ubwo aba ari weekend yonyine. Uvuga ngo uriya Noneho uzi tatuwaje ukuntu uriya mugabo yambwiye? Yambwiye ati nta wundi mugore ndi kubona mwiza uretse wowe. Arambwira ati habona mabuja wawe boss lady. Wumva mu kingo aho ngaho. Urumva, na ya mukorogo narayiretse godufado. Ntago wayireka wowe, nyereka uturenge. Urabizi ko nta Shiba, ntago wareka mukorogo chérie. Turiya turenge ariko sha. Subiramo ako kantu. Uturenge twawe chérie, uturenge twawe uzagende batukore neza. Tureture. Oya batwe ntago twigeze dutukura. Sure. Araga uri mwiza. Ese buriya turiya turenge buriya twakugiye mu mutwe kurenza turiya tubona. Chérie ufite akabuno kabi. Uzi ko kari akabuno nahise ndeka kugasiga nkora stop oil. Huh? Umuntu wari uri kunsiga kijya gihe naramubwira ati warantuburiye biri sérieux pe. Akabuno ntiwagasiga. Naramubwira ati reka nkizwe nisiga n'igikotoro cyanjye mbe naturelle. Reba umusatsi mfite noneho wa naturelle, reba umusatsi mfite umwana w'icyangugu. Ngo ni naturelle? Uwo ni umusatsi wawe? Yap. Bambeshye Shiba. Jessica ngwino hano mabuja. Ndashaka ko mukunda Jessica kuko nanjye ndamukunda. Bereka ukuntu nambaye. Zana kiriho kamera. Oye Jessica. Zana kamera y'inyuma ariko, ahubwo si uyu mugore afite ikihe kintu. Munkundire mabuja. Godfather ukuntu nambaye fu. Mabuja ahubwo niwe bari. Ariko Shiba, Jessica ateye neza kubarusha mwese. Ni uko utazanye nikoreye noneho nazanye inyonga. Godfather nambaye ute boss wanjye? Wambaye neza my love. Mwambonye? Ubaho se? Upfa kuba wamubonye. It's okay. Araka. Godfather atanuka ngo pano ye barayifunga damu. Bashiri nibashake bayifungura sa fresh. Nzaho amayoga. Mereza phone yanjye. Shiba nta kintu ndi kumufata. Shiba nta kintu ndi kumufata. Ndashaka ko mungurira telefone. Bari kumahoninga ko mvana ubwiza imbere. Manuka. Ntabwo bagiye kumanurira pano. Byari byiza kuba bamuhaye warning. Baramutumuye. Mutapinge screen, mutapinge, mutapinge, mwandike FYP. Mwandikemo FYP nongere muzamure. Mwandikemo FYP. FYP, FYP. Munyandikemo FYP. Mutapinge guys, mutapinge, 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 bagiye kumanura. Mutapinge, uretse kuzamuka tena, uretse gushyira muri request. Mutapinge, mutapinge, mutapinge. Ubu nta bantu bo gushyiramo inyabarasanya. Nta bantu bafite uturoza ngo badushyiremo, ndapfuye bagiye kumanura. Yewe. Shiba baramufunze, Shiba baragiye afata abahungu 5 ngo ntago bamwemeza. Afata abahungu 5 bajya i Nyamirambo bakina porno bro. Urumva barangije noneho ngo baraheza, ibaze ibikuta by'i Nyamirambo bakajya bavuga ngo we are here in Dubai. Polisi irabivumbura imenya ko ari i Nyamirambo, barabakacira barabafata. Garuka Jessica. Guys, mwandike FYP, FYP, mutapinge screen kabisa. Garuka mada, ntongere gushyiraho kariya kabuno kawe nawe. Bababarira live. Guys, mutapinge. Jessica, ngwino. Shiba nakasamutwe. Shiba ibintu yakoze. Shiba yafashe abangu batanu bakinyamirambo, arababeshya ngo akajya muri video ngo we ni Dubai, guys, bari Dubai. Ndajya kumenya ngo ndagaswe. Jessica, ko ntakumva, Jessica fungura mic. Rinete. Ni kuvuga n'ubu ari Dubai ya Musanze. Eh, Jessica nani ni igitangaza uwo mukobwa. Good. Dubai ntabwo wahindutse, nabibonye wa muginga. Good father. Ngo amafaranga uhinduke nani. Ndashaka gucuruza basi niyo nacuruza gatanu, ariko izi telefone zidafite network ngo nzamuke ngireho. Ntabwo njye ngikeneye ibintu ndashaka umugabo ufite ukuri, ufite urukundo, urumva? Oya se. Ushaka ko twubaha cyangwa tukubaka. Nasi reka nkwaze, tuvugishe ukuri, Shiba, umugabo umwe yaguhaza? Umbwize ukuri. Mutapinge, mutapinge. Uzi impamvu yamaza? Ariko Shiba, uzi ko hari abahungu batanu bose kamwe kakoragaho, uretse kakandi kakurongoye, ukavuga ngo pokino pokino pokino. Oya, Godfather. Uri umusazi kuri iyi si y'Imana. Ese yarabikoze aririmba pokino? Ariko ntafite amavideo muri telefone ye, baramurongoye. Baramukubita, baramukubita, baramurongora, baramurongora rwa Shiba ngiye kumagura. Namba mani ihoraho mu ntabara, jya kuryama. Godfather. Eh. Naryama narakora akazi, uzi impamvu? Abagabo Uzi impamvu baragowe. nahinduka? Nese abo bagabo bose ibihugu byabo barabirebanaga bose uko ari batanu? Bose uko ari batanu, ii. Umwe afite akaguru. Kubera iki batamujyanye imageragere akuguriye telefone se? Bashaka polisi umugurira telefone. Godfather. Barashaka Nagutetse. umugurira telefone. Godfather. Wimbwira impamvu utahinduka. Ndashaka ko urumva. Eh. Njyewe mpinduka kuko abagabo nawe nabo ni nka sa. Saa 100 gusa se? Okay, Shiba, umaze guhura n'abagabo bangahe? Mbwiza ukuri. Mu izina ry'Imana hari nabo nibagiwe. Hari Hari n'abanapfuye. Ngo iki? Hari n'abanapfuye. Mbwira, hari uwapfuye, hari uwo mwahuye wapfuye? Jessica, iyo saha ni fake. Uzabaze papa. Kanda aho ndebe. Kambikwereke ko isaha atari fake. Itonde, itonde, iyi ni telefone shiri. Reka mfite fone ihenze, reka mbikwereke ambana ubwiza imbere nawe. Isaha iri fake mo imbere uhita ubibona sheri. Abantu mutunze zino saha byonyine cagiye yayigura 30,000. Ihindukire inyuma ndebe, kandebe muri telefone. Reba, oya, isaha uyireberamo hagati, ntabwo uyirebera inyuma sheri. Kandebe muri screen ku badida. Kambobo, reba. Reka ndebe imbere. Imbere ni telefone nyine, ni screen. Niyo Nyine ifungura yatse ndebe. Oya, nta muriro urimo, cagiriye mu rugo ruguru umuriro wanciranye. Dore ni original, Godfather. Okay. Kambikwereke, wabibonye? Nabibonye. Njye ntabwo ndi imbobo baby. Mpereza uwo muhungu ambwira abagabo bapfuye. Abagabo be hari abagabo bapfuye bagukunze bangahe? Twasweranye. Mu izina rya Yesu, akira. Jessica asigaye agira isoni. Mbwira Shiba, Shiba reka ukore kuri Jessica. Shiba, ngwino hano. Hari uwapfuye uzi? Umaze kungurana n'abagabo bangahe? Ntabwo nabibuka. Oya, gereranya. Cyabaye dishi. Mbese basi abo bantu bari hano basi bari kukureba bakagukunda, bakagutapinga, bakamenya ko ndi hano ku bwawe. Urabizi ko ngukunda. Barabizi ko subiramo ako kantu. Buretse. Godfa, sunciye inyuma mbyumva. Buretse gato. Ntabwo naguca inyuma Ushobora wenyine. kuntwarira umugabo se? Jessica, nurakara ku bw'iyi fone barangurira indi pe. Umva nkubwire, Jessica, ngenda mufana. Oya, Shiba, ngenda umufana, ariko uzi ikintu Shiba yari muri pokino pokino. Shiba. Areka. Shiba. Njye sinitaye kuri buriya bufoto ejo bundi basize hanze ngo bari ngo ni ubwa mbere ngo bakubonye, ngo kandi ngo utanarenze. Ntabwo se harenga isura cyangwa harenga mind? Twagiye vugira ngo. Itonde mubwire. Buretse. Reka nshaka Jessica. kubwira. Nakora iri kosa ryo kumena iyi phone, muhite mugurira. Reka mvugire hano. Mungurire noneho Reka mashini. mvugire hano ifite. Yego. Godfather. Bamugurire Nyine mashini. kira mu turamvuge. Yego, ariko Mbese nta n'uburenganzira mfite kuri phone yanjye, chérie. Godfather. Yo. Ubwo uzi ikintu yankoreye ari kubyina? Eh. Yakwambara imyenda iri sexy, papa, uri Ya kumva? Amerika yavuye Tonde, Dubai. tonde mvuge. Agera kuri stage n'indirimbo ya mbere itaravamo, atangira gukuramo. Ndamubwira ati: "Chérie, aka kabari naragasengeye n'Imana yakamaye, mbabarira iyo shati ntuyikuremo." Kwanza gushimira wanyumviye, fata chance. Ngewe ibintu by'ubusa aracyabikunda, aragiye kubikora. Biriya bintu bireke, urashobora gusubira muri gereza cyangwa bakujyana igitagata hamwe hari abagore batumva, bamara imyaka 3 bari gusenya. Niho ushaka ntuzongere kwambara ubusa mu bantu, cyangwa ujye imageragere usange akabebe nakubisamo umwaka wose. Uwa kabiri ushaka gusanga akabebe. Nese ibyo bintu byawe ujye ubyereka umugabo uzagukunda? Ubundi hano umugabo wamweretse ibintu, urabona yakugira sentiments zo kukuvugisha? Umva, umugabo ufite urukundo ntazi. Urakoze. Shiba, ukeneye umugabo umeze ute rero? Mubwira hano, ndabafite barimo. Ese ubundi Shiba wanyikundiye? Ntabwo byakunda, wowe uri umukuru w'umuryango, urumva? Ni wowe muntu uzaba uri kureba abinjira n'abasohoka. Oya ze. Ugize umukuru w'umuryango, noneho nkeneye invitation iri profession. Vuga vuba, uyu mugabo arakurindiriye, muvugane meza. Uwuhe mugabo se? Nazi hano yigaragaze. Nimba hari umugabo uri hano muri iyi business ya Boss Lady witeje imbere, umwana wo mu muhanda, noneho reka noneho mpite noneho nanimurika n'imideri yose nyimodelinge. Uwo mugabo ushaka gusimbura, ashatse kumfata ku ngufu kandi ngewe ntakibikora, naze hano kuri iyi kamera yigaragaze, muzane. Uriya mugabo ashatse gufata ku ngufu? Uwasohotse. Ariko uraharabitse kandi wari wamufungiranye, umutwara mu cyumba. Shiba, wajya ureka kuguharabika ugahambirwa we, mwari mwanditse umugabane. Ntabwo nzongera, ntabwo nzongera nyuma ya ziriya ntebe. Itonde wowe. Uretse. Ubwawe, itonde, wacunze umuntu wo mu marogi aryamye, uragenda ufata imfunguzo z'ibyumba. Aryama he? Wajyanye Tewo mu cyumba. Apo. Uriya mukobwa muri comptoir ntabwo abasanze mwikingiranye muri toilette, mwari muri mu biki? Wabona yaguye n'amafaranga, ndabona nasanga. Umva, Gurira byeri. mutapinge, Nonaha. Mutapinge. Gurira byeri. Baguhe icyo ushaka, mutapinge. Nangure byeri n'umukobwa kuko yacu. Invitation irati iri Ariko reba. professional. Shiba bamufashe ku ngufu. Mutapinge. Shiba bagufata ku ngufu cyangwa wabahafata. Ariko abagabo baragowe, ni ukuri kw'Imana. Shiba Abagabo yagufata ku 5 ubu ngufu umugabo ahubwo. umwe yakunanira koko? Umva, ndashaka kubabwira, urumva? Hari ikibazo mfite. Uragopa. Nshaka ko dusengera twese nk'abantu Oya. bakunda Imana. Godfather asabaye pastor. Mana yanjye we! Narumiwe. Mbwira, mbwira. Akonti Ikibazo kuzamuka ni ikihe? byanze. Umva, mubanze mungurire telefone, ibi bintu ndabihaza, ni ukuri pe. Anyway, mwakoze Telefone cyane, uretse gato, mwakoze cyane. Umva, hari ikintu nshaka. Mumbabare mu nsengero, ndi umukobwa w'Umunyarwandakazi, ndi umufille-mère w'Umunyarwandakazi w'imyaka 30. Urayigabanije, chérie. Mfite ikibazo cyo gukundwa. Oya se. Ke? Noneho abantu bose bankunze, noneho abandi babibonye bakavuga ngo ngewe mfite uburozi, ngewe ntabwo nterekera. Ngewe ntabwo Uretse nterekera ni Ufite, uretse gato Shiba, niba nkumvishe neza, tugusengere abagabo bareke kugukunda. Abagira ikibazo cy'abankunda mu basengere. Ni ukuvuga ngo urakundwa cyane? Yego. Hanyuma Ababibonye bakavuga ngo Abakobwa ngewe bakagira amashyari. Uretse gato Shiba, ufite ikibazo, ni ukuvuga ngo ufite igikundiro gikabije. Ngewe ntabwo mfite ikibazo cy'uko nkundwa, ndabikunda, sibyo? Ntabwo wakundwa nawe udakunda, nanjye ndakunda pe. Waba ugendera ku nkoni, waba ugendera mu igare, waba uri marine, nanjye ndakunda pe. Nkanitanga bishoboka. Nta marira kandi nshaka kubona muri iki gitondo saa 2:45. Mumbabarire dusengere abantu babona ko nkunda nkanakundwa bakabigiramo ikibazo ngo ndaroga. Nta burozi ngira, mwese ndababwiye. Ahubwo abo bantu bumva yuko ndoga, sinjya nkunda ubundi kuvuga buriya mabuja, ariko iyo mvuze buriya ndavuga. Iyo uvuze uravuga. Mvuga n'akari imurora. Ubu ngubu Jessica we nakugirira ishyari? Ntabwo yabikora pe. Nta shyari wakugirira? Jessica nta shyari angirira, Jessica nta shyari mugirira, ahubwo abantu bagirira Jessica ishyari. Ese wavuga ubundi nabi nyokobuja? Reka none ibyo bya nyokobuja biveho. Jessica ntabwo ari umwana mubi. Okay guys, muzi ukuntu tugiye kubigenza, ndumva story tuyirangije. Yego. Story. Abari guhamagara ntabwo tubaha agaciro. Utazamupira chéri wa mbobo. Oya, ari Ukupye ndi. Ari kubyikana. Mupenzi niko mupenzi. Okay. So ndi kumva rero show irarangiye. Aba bantu baba bahuriye gutya nta kintu mfatamo. Jessica. Nibatange gift. Baby, ntidutanze show ubu ntidutanze show, hari ikindi? Oya, reba ukuntu Theo yari ari kukubwira ati: "Njyewe umukobwa yanywereye inzoga, niguriye inzoga," kandi nawe ugira ingeso yo kunywa inzoga z'abandi. Mba nakurwaniriye, ntako mba nagize. So rero urumva shushu. Wanjye. Baby. Baby wambonye. Baby wa akeye mpaka bisou. Noneho ntabwo yararanye makeup. Ndakwiyamye. Wewe njye. Ibande. Ntabwo tuzongera kwimakiya. Imana irashaka kudusiga amavuta ari naca. Inde? Imana yadusize amavuta ari naca. Ari nacyo. Yego. Mbwira ngo God fine. God fine. Bomboclaat. God fine. Jessica, wari wambaye neza chérie. Ko yanyimye telefone yanjye se? Umva, mungurire telefone nanjye. Okay, so Jessica. Njye narayiguriye ariko. Okay. Bye rata chou. Bye chérie, bye. Umva, iyi show turayirangije, iyi show turayirangije, kandi abantu benshi bari kumbangamira, abantu benshi bari kumbangamira, kandi ndashaka kwigira muri tapu z'amakoyini. Murabeho, kamfunge nongere mfungure bitarimo ibintu. Izina ry'umunzamu wa telescope, urareba umuntu azamuye, unkandira agasaraba, tugendane, tugendane, my team, tugendane, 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 let's go. Kanda agasaraba ko guteranya kari imbere y'izina ry'umuntu nzamuye, tujye, let's go. Everybody sharing live yawe, mbone izina rye, tujye, let's go. Reba neza witonze umuntu wamajije kuzamuka. Wowe uri hano, ngewe nitwa Bitamani King. Reba akantu k'agasaraba gatoya kari imbere y'izina ry'umuntu nazamuye, ako kantu k'agasaraba ukankandire bakavaneho, usupportinge live goal yanyunyweye kuri no live goal. Twihutishe, let's go, twihutishe, let's go. Twagiye, tujye, let's go. Supporting live goal, abandi bajenene bazamuka, let's go. Twagiye. Oxlade, Yahaya, Bella, Alicia, Dr Grace, Yasenta, ukanda udusaraba, abandi bajene bazamuke. Babikoze nakundi, abandi bajene bazamuke. Moderator, reba abandi bajene bari kubikora bazamure, niko bimeze. Moderator, reba abandi bajene bari kubikora, uruzungu bazamure. Twihutishe, let's go, abandi bajene bazamuke. Ubwo nudafollowinga.